mbahaye ikaze mu gikoni cyabo mapeti dotiti ni chef yaje ni muri kumwe nk'ibisanzwe kuri uyu mwanya rero ngiye kubereka uburyo cyashobora guteka ibirayi bitandukanye nubwo wari usanzwe ubitekamo ibingibi biraryoha cyane yahangaha rero turaza gukenera ibirayi bitogosheje ibirayi ukoresha ibirayi byiza njye nagize ingorane ibirayi biba byoroshye kwa kundi bishya bikagira ariko wakoresha ibirayi byiza bya kinigi kujya biba ibirayi byiza ikiro cy'ibirayi rero ibyo tugiye gukoresha mu kiro cy'ibirayi nabitogosheje kiramakunyu gake cyane turakenera ibitunguru nakoresheje ibitunguru bibiri binini ndakoresha ifarini ndakoresha igi rimwe hano mafite udutungurusumu tubiri duheke twa tungurusumu tubiri ahangaha mafite ibirungo iki kirungo cyo ku ruhande cy'umuhondo cyane ni turmeric akako hagati ndakoresha agace k'akayiko ka turmeric akako hagati k'umweru ni royiko akayiko ka royiko akanako ni curry powder murayizi curry powder cyangwa se singamire aha rero hari udukoriyanda nakatakase dutoya ngutu dukoriyanda ngira ngo mumaje gutumenyera turaza gukoresha amavuta n'amazi reka ntangire rero mbereke uko tugiye kubiteka ngiye gutangira rero natangira nshyiramo ya farini ikiyiko kimwe bibiri nkunda kubereka gupima kugira ngo ujye umenye uko upima bitatu n'ibiyiko bine binini byo ku meza noneho nindangiza ndashyiramo bya birungo byose tuberike royiko na curry powder cyangwa se simbambiri nindangiza ndabivanga ndashyiramo rero na twa dutungurusumu naturase nimara kudushyiramo ndakubitiramo ryagi nindangiza ndavanga mu tuzi dukeya kugira ngo byivanye neza he dusigaramo ibintu by'ibinombe bitanoze ugenda ushyiramo amazi makeya no mu kuvanga ibindi byose ugenda ushyiramo makeya kugira ngo bibanze byivanye neza he kuzamo bya binombe ndabona uruvange ko ari umuhondo usa neza kubera bya birungo twashyizemo ndongeramo utundi tuzi igipondo ukoresha kiba cyoroshye cyane ntabwo kiba gifashe kugira ngo bye kuza kuba bimatiriyeho ibi birayi biraryoha cyane ni sitire y'abanyafurika ariko iraryoha urabona ko nta bibumbe birimo nk'uko nababwiye ko kiba cyoroshye rero kiba kiri cyoroshye kitafashe kongeramo utundi tuzi urakibona ko bisa nk'icyoroshye cyane noneho nimara kuvanga ndashyiramo twa dukoriyanda akasi nindangiza nanone tumaje kuvanga rero yafata bya birayi tubishyiremo kugira ngo bifate muri bibiri kuko navuga ahari
ushobora gukoresha byinshi bitewe n'abantu gaburira. Noneho nindangiza ndabivanga kubikotinga bigafata, ubyinikamo bigafata neza. Wateguye amavuta ku muriro, noneho ashyira mu mavuta. Ndashyiramo bya birayi rero mu mavuta, kubera ko biba byahiye ntago ubitinzamo. Ugenda ubifatisha cya rwa ruvange neza, noneho ugashyira mu mavuta bigahindurira ibara. Nawe ubibona ko biba bihiye, bihinduye ibara mbese. Noneho ugakomeza ukabiteka nk'uko n'ubundi bisanzwe. Bya birayi rero urabona biri mu mavuta, ibi birayi birasa neza, urabibona. Kubera ko biba byahiye ntabwo bitinzamo cyane kugira ngo bitaza gushirira. Komeza ugenda ushyiramo ibirayi byose nk'uko mwabibonye, ukuramo rero bya birayi byacu. Iyo umajije guteka bya birayi rero muri ya mavuta umajije gutekamo bya birayi, ushyiramo ibi bitunguru nabyo ukabiteka nk'ifiriti, ariko ntibize gushirira, bigahindura ibara kugira ngo bize kuryoha bidahinduye, bitashiririye. Uri byitondera rero kugira ngo bidashirire. Bya bitunguru rero nabyo twabikoze ifiriti, wirinda kubishiririza, birahiye, reka bikuremo. Urabona ko nabo byabaye brown. Ibirayi byahiye rero tugiye kubishyira ku isahani. Ibi birayi iyo ubihishije uhita ubigabura kugira ngo ubigabure biba ari crispy, biba byoroye bihunjagurika ukuntu. Ibirayi rero ushobora kubirisha agasarade cyangwa se ari side dish, ukabitegurana n'ikindi kintu nk'umuceri mu rugo. Ibirayi urabona ko bisa neza kandi biryoshye. Noneho njyewe nari nateguye agasarade ka kokombure. Sorry, ntabwo ari kokombure, ni beetroot cyangwa se betrave. Nakoreshejemo dressing sauce yako, ni roasted cumin seeds cyangwa se ni olive oil. Nashyizemo ka cumin kakaranze ku ipanu, urakabona ko karyoshye. Kanze meneho noneho na olive oil. Bya bitunguru rero nakoze fried onion nabyo urabifata ukabiminjiraho ukabivanganya na bya birayi. Urabibona ibi birayi biraryoshye rwose. Noneho ndashaka kumena aka olive oil kuri iyi salade. Aka olive oil mugaka murakabona. Ujye ugura olive oil yanditseho extra. Urahabona hano hasi ukuntu handitseho extra olive oil. Ngiye kumenaho utubuto twa olive oil rero. Kuri ka gasarade nakamuriyeho n'indimu. Noneho rero ndabibona bya birayi ukuntu bisa neza. Urabibona birasa neza cyane. Murakoze rero, mukomeze kunkurikira mukora subscribe, share na notification.